murakabaho banyarwandakazi banyarwanda, murakabaho abo mu Rwanda rwa Gasabo, murakabaho abo mu Rwanda rwo hanze hirya no hino ku isi. Nongeye kuba kwifuriza ikaze kuri shene yanyu Kabeho Kanyarwanda, One People One Revolution, think tank ya revolution. Uko bisanzwe mbohereje umutima w'urukundo, mbohereje n'ubushyuhe bwinshi aya matara asemboliza, byose hamwe bibohereje nicaye hano mu gihugu cy'Ububiligi, aho muri hose ku isi, afite ubushyuhe, afite ubukonje ku mubiri, cyane cyane afite ubukonje ku mutima. Akabaho rero karibu nanone. Uyu munsi muri mugoroba nyine mumbarire nimubona amaso yanjye asa natukura, nuko ubwo nateguraga gukora ikiganiro, sinzi émission yagiyeho kuri televiziyo y'Abafaransa, France 2, noneho mbona ari interesa njya kubireba, doko sinzi ibintu bavuzemo, nisanga ndimo kurira kwa, sinzi rero niyo bigaragara. Murabimbabaramo muri iyi minsi hashize nk'umwaka urenga cyangwa umwaka n'igice, iyo fenomene imbaho, nkareba nk'ikintu kuri televiziyo, niyo byaba bitari dramatike cyane, ariko nkabona ndarize. Uburyo rero nahamagaye wa mupfumu w'iwacu Rushaki, yambwira ko ibyo bintu atabyumva, noneho njya kureba abapfumu b'inaha. Abapfumu narebye nyine, abapfumu b'inaha nabo bita abapsikologe, bari abantu b'abahanga bize za universite, biga imyitwarire y'ikiremwamuntu. Ubwo mbimubwiye ko ntabyumva, ko ubundi ikindi umuntu w'agakatsi cyane udakwizwa n'ubusa, yambwiye yuko biriya byabaye mu Rwanda, ya traumatisme twagize twese nyine, jenoside, massacre, punguza, biriya byose, yuko nyine mu gihe cya mbere abantu berekana traumatisme nyine bigaragara n'iki, nyuma bikikaruma, noneho bitewe na prise en charge psychologique buri wese aba yaragize cyangwa ataragize. Nyuma ngo y'imyaka 25, iyo periode niyo nyine scientifiquement nyine ngo bamezuriye kuva kera, nyuma y'imyaka 25 ngo birongera bikagaruka. Urabyumva? Ngo niko bigenda ku isi hose kwa, njye bikagaruka bikagusiripurona, ukabusanga urimo kugurizwa n'ubusa, cyangwa se ukaba aggressive, cyangwa mbese urahungabana, urongera ugahungabana kwa. Ubwo rero ndababwiye, buri wese arabishyira muri dosiye ye, abikoreshe uko yumva kwa, yarakwibasangiza. Ariko sosori nyine byambayeho, hari emission byese harimo abantu barira emotion kwa, ariko ntaho byari no kwica no kugira gutegekana. Uyu munsi rero ikiganiro ngira ngo ikintu ngira mbaganirizeho, mubonye ko nje vuba, kandi cyaya kiganiro nabahaye gushize cy'amasaha 2 n'igice, wenda mutari mwakidijera neza, kandi ubu ibyo ngiye kuvugaho ntabwo ari suite yacyo kuko nabemereye, ibyo bizabutaha. Ngiye kubaganiriza ni nka aka emission coup de point nkoze kubera actualité. Donc ejo bundi tariki 12, ndabona ku wa kabiri, uretse ko ngene
ariho nakibonye uyu munsi. Hari ikiganiro cyabaye kuri radiyo Urumuri kirekire nacyo cy'amasaha hafi 3. Umuntu rero yakinyohereje ndakiviziyona ko nafite umwanya. Ni ikiganiro cyaganira cyerekeye ikibazo cy'ubwoko cy'amoko mu Rwanda, kuko ubwo rero bavuga ko ubanza cyari cya kabiri mu biganiro bakoze, kandi bavuga ko bazakomeza gukora ibiganiro kuri iyo subject kugira ngo nyine bazabone bizarangire vraiment hari ikintu kivuyemo, abanyarwanda bashobora guheraho babana neza kurusha b'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Kubera ko ikiganiro cyari kimeze cyane kubera radiyo cyaciyeho, radiyo televiziyo cyaciyeho yitwa Urumuri, radiyo ikomeye cyane ngewe nubaha, ikorwa n'abanyamakuru ba professionnel kandi mbona bakora neza, kandi ikarebwa n'abantu benshi cyane surtout mu Rwanda no mu karere. Kubera iyo mpamvu no kubera iyo subject, ko ari subject ngewe numva ikomeye, ikibazo cy'abahutu n'abatutsi n'abatwa twese tuzi ko ikomeye kwa. No kubera rero ibyavugiyemo n'abatumirwa bari barimo, numvise nagira icyo netervanaho bigishyushye, mbese wenda nabo niba barebeye ibyo mvuga bandeba bikazabafasha wenda mu biganiro nyine bateganya kuzakurikiraho banonosora ngo iyo sujet kwa. Hari hatumiwemo ndagira ngo plante le décor, hari umunyamakuru wakiyoboraga numvise avuga ko ari nawe directeur wa Radio Urumuri ubanza yitwa Sebahiri. Noneho aba yari yatumiye uwitwa François Munyabagisha, umuntu w'umuhanga cyane wanditse n'ibitabo kuri ibyo, ukomoka Gitarama. Yari yatumiye witwa umusomesha François, nawe umuntu w'umuhanga cyane, nawe yatuye hano mu Bubiligi Charleroi, akaba ndetse ari umwe mu banyamuryango ba association Urumuri, iyo radio mbese ari mu bayiyobora. Nawe akunda gukora ibiganiro, nawe afite ndetse ishyirahamwe yashinze cyane rivuga ibintu nk'ibyo, rigamije kunga abanyarwanda cyane ku kibazo cy'amoko. Noneho rero bari banatumiye undi wita King Mashira, yitwa Efron Mukiza. Undi tuvuga yitwa King Mashira ntabwo ari ubwa mbere namuvuga, ubu ni ubwa kabiri ngiye kumuvuga hano kuri ishene. Ubundi namuvuze n'igihe nakoraga ikiganiro cya mbere nise ngo ikiremwahutu ntikije mu mateka. Muzi ko nakoze ibiganiro 2, nteganya no kuzakora ikindi kimwe cyangwa 2 ariko mu minsi iri imbere. Namuvuzeho rero, ni umuntu ngo King Mashira bigaragara ko ari umuntu ujijutse nawe wize amashuri, aba muri South Africa, akaba akunze nawe mbese ari muri uru ruhando cyane, akunze kuvuga muri politike cyane kuri iki kibazo cy'abahutu n'abatutsi. Aba rero barabatumirwa, kumva ko yari panel nyine iremeye, ifite ingufu mbese y'abantu bavuga ari kijyana kuri icyo kibazo muri community y'abanyarwanda. Ibiganiro rero icyo bavuga ko bagamije babikora ibyo Radio Urumuri, habona nabashima, bavuga ko nyine ikigamijwe ari ugushaka uburyo nyine abanyarwanda, abahutu n'abatutsi n'abatwa babana neza, ntibongere guhora barwana bakubitana dusa. Icyo
ubwo ndaza kugaruka ku byo bose bavuze muri make d'accord, ariko icyo bahurizaho bose bavuga ko ikibazo cy'u Rwanda cy'abahutu n'abatutsi cyane cyane abatwa bakunze kubagarukaho, bavuga ko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ari ikibazo n'abatwa cyangwa ikibazo cy'amoko mu Rwanda en fait ari ikibazo fondamentalement cya politike. Ndetse rero muri aba harimo uretse buriya King Mashira nka batatu bemeza ko ikibazo cy'amoko mu Rwanda mbese amoko atabaho komuteri, ko afite ari ibintu byazanywe n'abanyapolitike cyane cyane, mbese bikazanwa n'abazungu kubera ivangura ry'amoko ryabo rya karemano ry'abazungu, noneho abanyapolitike bakabagiheraho bahera kuri ibyo kugira ngo nyine badivize abanyarwanda babone uko babarya babategeka etc. Buriya rero nanjye nemera ko ikibazo cy'amoko mu Rwanda ndetse n'ikibazo cy'uturere ari ikibazo effectivement kidashobora gukemurwa bidaciye muri politike. Njye ntabwo nemera ko cyazanywe n'abapolitisiye cyangwa n'abazungu, ndabigarukaho, ariko icyo nemera ni uko effectivement kidashobora gukemurwa bitanyuze muri ni ikibazo cya politike. Ubu ngubu cyaje kuba ni ikibazo politike, donc rero bivuga ngo ntigishobora gukemurwa, kigomba gukemurwa politiquement par la politique, ku buryo ndetse ntangara mbona bavuga bati ni ikibazo cya politike, aba ngaba barangiza kandi ugasanga za solution batanga atari za politike, kuko bariya batatu antuka François Munyabagisha na François Musomesha ndetse na munyamakuru wayoboraga bo bavuze ko uko abona ikibazo cyakemurwa binscriva muri ya discours ya Rukokoma. Simvuze Rukoko singenera ntabwo mutsinda kuri munsi hari akantu nafashe umugoroba nta kibazo. Donc binscriva muri ya ligne ya Rukokoma ivuga iki, bahise banashyiramo muri icyo kiganiro muzakibona bashyizemo ka extrait k'ibyo Rukokoma yerutse kuvuga kuri kwanuza kuri radio Ikamba, nyine ya radio Ikamba yavugiyeho, bashyiramo extrait muri make Rukokoma nyine linye ukuvuga ngo amoko ntayabaho, ngo byabagaho ni yandi y'abanyarwanda nyine baziga batusa, kuri byo batuna abatutsi n'abatwa ntabyo ti abanyarwanda. None akavati abanyarwanda muguye kuba munyarwanda kanuni, bari kanuni tusa, ati noneho mukibagirwa ibyo by'amoko mukabijya hejuru, ati ahubwo mukatereka intango hasi, abahutu n'abatutsi mugashyiramo imisheke imiheha mugasoma mukabyina mugahoberana. Ati nibwo buryo bwo gukemura ikibazo cy'abahutu n'abatutsi. Noneho aba rero bavuga ko nabo nyine bemera ibyo, ndetse niyo mpamvu barabashyizemo iyo extrait. Ariko ibi ngibi iyi ntabwo ari solution politique, urumva ibi ngibi ni ugusosiyaliza kwa, ntabwo nabyo ari bibi, ni byiza, n'abapasiteri niko bavuga, abapadiri niko bavuga etc. Kandi nanjye bibaye amahire nakwifuza ko nyine twasosiyaliza kwa abahutu n'abatutsi n'abatwa. D'ailleurs abahutu n'abatutsi n'abatwa barasosiyaliza tous les jours, buri munsi, every single day.
ugiye ku misozi n'iki baba banywa ibigage basangira bashyingirana bahana inka bakora na za bizinesi tusa urabyumva donc rero ntabwo ari solution ntabwo ari solution donc iki ntabwo ari solution la solution justement igomba kuba politique nk'uko nabo babyivugira yuko ikibazo ari politique ariko hano twabanza wenda tukareba politique ni iki urabyumva la politique ngewe iyo ni definition yanjye uyu sinye Sylvestre kwa mushaka mu bishyeho uko ngiye mbona politique ni nka equation donc ufate politique égale sibyo sociologie sibyo plus géographie urabyumva donc la politique ni sociologie uteranyijeho géographie ukabifatanya n'ibyo sociologie na géographie ukabifatanya ukabyarmoniza nibwo ukora politique. Alors sociologie là c'est quoi? Sociologie ni science, d'accord, une science humaine, human science, ikora iki yo kwiga za société z'abantu uburyo abantu babana muri société uburyo ba interactinga na za phénomènes no kwanaliza za phénomènes sociaux zivuka muri société kugenda interactinga n'ukuntu igenda evoluer dans le temps. Urabyumva iyo niyo sociologie science humaine. Non, géographie là c'est une science humaine. Science géographie rero ni uburyo ni science yiga uburyo ba décrive ku description donc uburyo ba décrive description y'isi uko iteye donc imisozi ibiyaga ibiki bidukikije ahantu runaka noneho n'uburyo ikiga n'uburyo ikiremwa muntu cyoruganiza ibyo by'ibidukikije kugira ngo kibashe kubibamo neza. Iyo niyo géographie. C'est une science humaine. Ubwo ndabidefinisa ku buryo bworoshye kuko nyine bari c'est un peu plus complexe que ça ariko birumvikana kwa. Urabyumva. Ubwo twavuga ko politique umunyapolitike yagiye gukora politique gukora une politique gukora politique uragenda ukanaliza sociologie donc abantu uburyo babayeho aho bari uburyo abantu babayeho aho bari terroir kubera ko aho bari donc par exemple uburyo abantu aho bari icyangugu naho bari mu Ruhengeri ntabwo ari hamwe. Donc la géographie influence uburyo abantu babayeho bitewe naho bari kwa. Politique rero ni ibyo ngibishingiraho. Voilà tubishyize muri contexte y'u Rwanda ni ukuvuga ngo ikibazo cy'abahutu n'abatutsi n'abatwa kugira ngo tubashe kugikemura tugomba kureba la réalité sociologique yacyo, la vérité sociologique yacyo, et la vérité géographique yacyo. Igihe
tuzabasha kubisirikonscriva ikibazo cy'abahutu n'abatutsi n'ikibazo cy'uturere biriya bya Kiganduga bijya tusa bizahita byikemura ubwabyo. aho ngaho mwumvishe n'ijambo verite. urumva verite ni ukuvuga ukuri kwabyo, ukuri kw'ikibazo cy'amoko n'ukuri kw'ikibazo cy'uturere nitubasha kukuvuga tukakujombaho urutoki tuzakora politike ituma bitongera kuba ikibazo, kuko kuba biriho kuba ari ukuri si ubwabyo si ikibazo nk'uko njya mbivuga mu bindi biganiro n'abandi bose nyine haba amoko hakaba n'uturere ayo moko atuyeho etc. impamvu rero mu Rwanda ikibazo kidakemuka murabyumva ngewe uko nabibonye kandi turaza kubona muri iki kiganiro abangaba bakoze, niyo mpamvu byampagurukije, ni uko iki kibazo cy'amoko n'ikibazo cy'uturere nta kuri kubamo iwacu kuva u Rwanda rwashingwa, biba birangwa n'ikinyoma. barabyumva ndaza kubasobanurira no muri iki kiganiro nyine nabibonyemo cyaba ku rumuri, niyo mpamvu nyine navuze ntibiganireho. ikinyoma kuri iki kibazo, kuri problematike, la verite historique yabyo, ukuri kwabyo kw'amateka ni ikinyoma. La verite actuelle yabyo, ukuri kwabyo byo tubayemo ni ikinyoma. La vérité des acteurs, ça c'est important. urumva abantu babirimo babihirimbanamo bavuga ari kijyana bakora politike mu Rwanda kuva nyine byabaho n'iki, abo bantu baba ubwabo ari ikinyoma kigize umuntu. aho niho ruzingiye, c'est ça le problème. Donc on faisait la vérité historique, la vérité y'ubu et la vérité des acteurs. turebe la vérité historique duhereye kuri lumière ya kiriya kiganiro abo ngabo bakoze. nk'ubu batatu muri batuka François Munyabagisha, François Musomesha ndetse na nuriya Sebahire nawe yabunganiraga, aho bashyize noneho bazana na Rukokoma ngo nawe abishimangire. bose bemeza ko ubwoko ngo butabayeho bw'abahutu n'abatutsi n'abatwa, ngo abantu bari bamwe, ngo gusa bikaba ari za kategori sociale, ngo noneho ngo abazungu baje ngo nibo babigize amoko raciale, ngo kubera ko abazungu bari abarasiste tusa. noneho Musomesha akavuga ati kubona bavuga ngo umubiri wacu uko dusa ibyo ngibyo ngo nibyo bidutandukanya ku moko, ngo c'est grave, ngo deja ngo kubona umuntu urebye ukwasa ngo uranyura ukahita uvuga ngo uri umuhutu cyangwa uri umututsi, ngibyo ngo ni ukumutesha agaciro. niko Musomesha nyine yavuze muri kino kiganiro. bakavuga ko ari abazungu nyine babizanye. abenshi mubona ko iyi discours yabo sibo bonyine ivugwa n'abantu cyane cyane buriya butegetsi bw'i Kigali tusa, bavuga nyine bakunda kuzana bakazana ndetse kugira babishyikire bakazana ya mafoto abazungu bijya bapimaga, mujya mubibona no mu bitabo, bapimaga imisaya bagapima amazuru tusa, bavuga ngo c'est un scandale, ngo c'est grave. urabyumva nk'ibi ngibi ni ikinyoma historique cya grave, kuko biriya abazungu bakoraga bijya ubuse
ari iyo ubyaye umwana babandi ba nyina bo mu bipangu babyarira abana muri za clinique kwa abana bavukira mu bitaro nibo ndi kuvuga yewe iyo umubyaye ikintu cya mbere bakora kagisohoka bahita bagapima ko kareshya bagapima utuntu twose ubona amabyako baza bapima ari j'exagère un peu urabyumva donc bagapima umwana bangira bakamupima ibiro bandika bapima batya bandika uburebure ko kareshya no bapima ndetse kazanakura uko ugenda bavate uzamuzane imyaka 5 bakongera bagapima bakamupima gakingira bagapima ibiro bakongera bakandika fishi gakurikirana umwana amupima kuki tutavuga ngo ni racisme ngo bari gukora bariya abazungu mwabonaga bapima hariya c'était des scientifiques urabyumva n'abanthropologues les anthropologues les anthropologues nibo bantu biga za peuple uko zimeze uko zitandukanye uko morphologiquement et socio-culturel la culture zabo imizirizo byabo ibiki tout ça sona ni branche ya sociologie les anthropologues none se bijya baje gukora iwacu ni wabi nahabari none se ko hari ibitabo byinshi cyane byerekana ko muri pays scandinave abantu baho bakunze kuba blonde bakagira amaso y'ubururu bakagira umubiri werurutse cyane abo mu epfinyi muri za pays latin bakaba brun bakagira imisatsi y'umukara biki byose bikaba byanditse biri mesure bipimye bigize gute kuki ho mutavuga ngo ni racisme nabyumva mu Rwanda barahageze naho kimwe bakoze muri Kongo naho abantu bose bagiye babikora les peuples nshyashya babaga bavumbuye bakiga ibyazo noneho bagakurikira les outils méthodologiques bafite gupima kumezura kugira gute uburebure uki byose mu Rwanda rero bahageze barengeye gutanga nk'urugero bakaba bati wenda bafashe nka unité dome bakaba bati tujye gupima amazuru y'abantu sibyo none bagapima uko bapimaga mu ruhame hari n'abantu baraho bagapima umuntu none bamupima barangiye gupima izuru rye bakamubaza bati se bakamupima izuru bangiza bagapima imisaya bakajya bagapima uburebure etc none barangiza bakamubaza ati ubundi uri iki uri umutu cyangwa umutu kuko ibyo basanze bihari none akavuga ati ndi umututsi par exemple yavuga ndi umututsi bakandika ugakarina bafite imbere ya za parametre bafashe bakagenda bagapima undi bamaze bakabaza n'abantu barabati uyu ni umutu cyangwa bakanaba bakabati ni umututsi tusa abari bati ni umutu bagapima bakagira bakandika bakanota noneho donc nko bigenda muri za recherche scientifique ubwo bafataga nka echantillon hano tuvuga niyo bamara gupima abantu nk'igihumbi bagahita bajya gutereta izo données izo data bagahita babona bagasanga nka 90% y'abantu bafite izuru rirenze wenda santimetero runaka zirisumbaho bagasanga baravuze ko ari abatutsi barabyumva basanga 90 bagasanga 90% bafite amazuru magufi ari munsi ya unité wenda de mesure baheraho 90% basaba bavuze ko ari abahutu abandi basaba ari hasi n'uza bavuze ko ari abatwa mu burebure mbe mushozi muki se none bahita bakonkurira bati mu Rwanda abatutsi bagira imisaya irenze santimetero mbese bati agira imisaya miremire amazu maremare bakabana barebare
mais c'est conclusion scientifique anthropologie urabyumva nuko byagenze noneho par noneho nous évidemment iyo abantu bakora siyanse bakora za recherche scientifique ntabwo zibike mu tubati ibyo nahoze mvuga nyine yuko politique égale sociologie plus géographie donc bagira ngo justement bazabihereho bakora za politique runaka abo bascientifique nabo bafataga bakabiha abapoliticiens b'icyo gihe b'abazungu les administrateurs n'abasenyeri n'iki kuko l'église yabaga nayo ikora politique by'ivanze ba Monseigneur Karasi baga abanyapolitique ba Perode tout ça donc bagahera nabo kuri ibyo batira conclusion hano kubera yuko wenda basanze bahageze babona babandi bapimye bareshya kwa kundi barebare bagize bafite amazi bakabona amemutani nabo bategeka nibo batware nibo babyina nibo bafite intore nibo bakora umuco nibo batunze inka nibo mbese nibo binjiye mu mateka basanze aribo bari mu mateka rero leta concret bati ba abantu bashya gutya donc abatutsi nina baravuga ati hari chance nyinshi ko aribo ngo bazi ubwenge bazi ikigeze kurusha abangaba ariko bo donc ni recherche scientifique donc kandi umusheshe rashobora kwibeshya ashobora no kwibeshya ariko wahera kuri za observation z'ibintu abonye aho ngaho urabyumva agasanga iyo yinjiye en contact na wa wundi w'abatutsi kabona nibo bafite abord bababoruda neza kurusha iyo bagera ku bahutu bakabona abahutu bafite ubwoba cyangwa aributse mbese bakabona yego n'abatutsi babatinya ko ari abazungu ariko bakabona batabatinya nk'abandi cyangwa basanga la relation itandukanye kubera iki kuko basanze ubutari abacakara c'est normal abatutsi aribo nyine ba aristocrate c'est normal ko basanga aribo bafite abord nibo bagira icyo bapropose umunyamahanga kuko nibo bafite byose nibo bafite umuco nibo bafite ayo mata bamuha nibo batuye mu nzu wenda zuba nubwo ari z'ibyatsi ariko zubatse neza kurusha ibya bindi z'abahutu tusa noneho bo bahita bavuga ati abangaba cyane cyane ko babonaga ari n'abakeya bakabona aribo bameze batyo baracakaje bariya nibo bagakukira bati ubu babarusha n'ubwenge bya bindi nyine by'abazungu by'abazungu kiremwa muntu cyose kigira tendance yo gufunctiona gutyo kandi twibutse ko ari icyo gihe meme na hano i Buraya hari hakiri ibintu by'ibisigisigi nyine bya supremacisme nabo bikeye iwabo hagati y'abanoble n'ababourgeois les gens du peuple urabyumva donc iki kibazo ntabwo ari abazungu bagikreye basanze gihari ahubwo bo baragiconceptualiza urabyumva mu muco wabo wundi ni se development nzana ugarukaho nyine bijya mu muco wabo wa muco wabo development urimo za valeur fondamentale ka valeur fondamentale imwe yabo ikomeye cyane tutagira iwacu turabigira ariko ntabwo ari valeur culturelle ibi ngibi byo la recherche fondamentale la recherche ubushakashatsi gushaka kumva ibintu byose urumva ibyo biri mu muco w'abazungu bo muri Occident donc
la vérité historique uko abantu bayivuga barabeshya. Amoko mu Rwanda y'abahutu n'abatutsi n'abatwa byariho, iyo mfata izo kategori zari kandi ntabwo zari kategori sociale, zari kategori avant tout morphologique z'ukuntu basa. Urabyumva? Z'ukuntu basa. Ndaza kukigaruka. Par exemple, reka ntaga mu rundi rugero rwa vérité historique bakunze kubeshya. Mpereye kuri iki kiganiro. Uyu nguyu wita King Mashira avuga ko mbese akomoka kuri Mashira kwa kandi wenda biranashoboka. Uyu witwa Ephraim kunda gushyushya ibintu bya gahutu cyane. Na hano yarashyuhije ndabigaruka wenda. Agenda kuri ya mite ikunda kuvugwa nyine yanditswe hari no sizi niba hari ibitabo yanditse yo kuvuga ngo Mashira uriya ngo yari umwami w'abahutu b'igitarama ngo bababanda, noneho ngo akagira umukobwa noneho rero yego yari umwami w'abahutu ngo donc ngo yari umuhutu. Noneho bakavuga ko iyo legende iri kuvuga ngo Mashira ngo akagira umukobwa mwiza cyane kuba kataraboneka witwaga Bwiza, nuko Bwiza bwa Mashira, ku buryo ubwiza bwe cyane buteye ubwoba ngo bwatumye umuhungu wa Mibango witwaga Hindura amubenguka aramurongora. Urabyumva? Nk'ibi ngibi hari ngiye kubabwira uburyo ngiye mbona rukubeshya, vérité historique rukubeshya. Bene za mite zarimata ibintu by'ibinyoma ku mateka. Ikintu cya mbere cyo nuko uyu ngo yaravuga ngo ni umuhutu ngo kubera ko kuri Mashira, ariko hagati akongera akanavuga ati ko deri nabo bandi bavugaga yuko icyo gihe abahutu aho ngaho muri iyo zone abahutu nibyo ntibyavugwaga ko bitwaga ababanda, bitwa abahutu byaje inyuma. Icya kabiri nuko kuba uyu nguyu yari umwami wabo ntabwo bivuga ni seruma yuko yari mu bwoko bwabo. Bishobora no kuba yitwaga Mashira ategeka abo bantu nyine wenda bari bafite iyi morphology y'imbuto baje kwitwa abahutu, ariko atari umuhutu nk'uko bajya bakimenyi batekaga mu Gisaka, atari abahutu batanitwa abatutsi icyo gihe ariko bari abatutsi. Donc voilà, bafite morphology y'abatutsi nyuma baje no kwitwa abatutsi bari nyine abagesera baziranye. Cyo ni kimwe. Ikindi iyi mite y'ubwiza bwa Mashira ngenda yagira ngo mvuge ko ishobora kuba ni ukubeshya. Ejo bivuze ngiye kubabwira impamvu mbifatanya. Ubundi ubwiza, la beauty, c'est un concept ifite dimension ebyiri. Burya la beauté harimo dimension naturelle hakamo na dimension culturelle. Ahantu hose ubundi la beauté c'est un concept universel sociologie. Buriya donc la dimension naturelle iyo burya ku isi hose dans le temps et l'espace, donc ubwoko bwari bwose yaba umuzungu waba umutwa waba umushinwa waba umututsi etc, waba umukene waba umukire, tuvuge niba ugeze nk'ahantu hano akaba hari ururabyo rwa rose, hano hakaba hari ikintu cy'ikibonobono, automatiquement hari en fait la beauté c'est non pas un concept sociologique, c'est anga ndi kuvuga la dimension naturelle yayo, c'est un sentiment, feeling, sentiment de beauté. Hari ukuntu wumva wishimiye kureba rwa rurabyo
iroza kurusha uko wareba kiriya kibonobono uwo waba uri we wese biza comme ça. C'est un sentiment de beauté, c'est un besoin naturel fondamental. Une dimension naturelle abantu bose bahuriyeho. Ariko la beauté, donc beauty, igira na dimension culturelle. Urabyumva, ni nayo ikunze kwimerija cyane, kubera ko la nature, iyo uvutse la nature buhoro buhoro umuco ugenda uyikanda, umuco ugenda umodela la nature. Dimension culturelle rero ni iki umuco? Nuko icyo nshaka kuvuga nuko buri societe yose, communauté yose ku isi hirya no hino, bitewe n'umuco wayo, ifite les canons de la beauté zayo. Les canons de la beauté ni iki? Ni bya bindi bavaloriza muri uwo muco wabo, bakonsidera ko ari byo byiza. Urabyumva? Ndaguha nk'urugero, tuvuge ku bwiza kugira ngo tugaruke ku cy'uwo mukobwa nyine bwiza bw'amashira. Nko mu Rwanda muzi ko les canons de la beauté ku mugore mu Rwanda, muri ya muco wa Kinyarwanda, ni umuco wa Gitutsi nyine waje kuba Kinyarwanda. Umukobwa mwiza ni wa wundi nyine bavuga ko ni umukobwa ufite imisaya miremire, ufite amabere atabyibushye cyane ariko atari duto cyane, ufite mu nda hatoya. Burya kera banazirikaga, burya nabo bakoraga bijya kumera nka gene zina, ariko bitari gene. Bazirikaga akantu k'akagozi kameze nk'agakandara mo imbere ni ibintu byabaga bambaye gafunze gutya. Noneho igihe ariye yarya, abagore kwa yarya, yakumva ka kantu gatangiye kubyimbaga, ka kagozi gatangiye kumufata, agahita ahagarika. Iyo ngiyo akaba ariyo mesure ye y'uko inda igomba kungana, agahita ahagarara niba batarahaga. Burya niko byari bimeze, ku buryo nyine bavalorizaga ibyo kugira ngo mu nda zero, niko byiza ngo hano nyine hananutse cyane. Noneho hepfo ibyo bindi bita ngo ni ibisabo nyine bikajya pufu, nuko ikibuno, amatako etc. Mu Rwanda no muri Afurika henshi, muri za sosiyete nyinshi muri Afurika, ibintu by'amatako barabivaloriza, uretse ko inda simbizi. Bon, izo zikaba ari les canons de la beauté. Évidemment akaba afite na ishinya y'umukara, unavuga les canons de la beauté z'Abatutsi. Ariko muzi ko n'Abahutu ari byo bavaloriza, babyemera kumugaragara cyangwa batabyemera ko nibyo bavaloriza. Sinshaka kubitindaho, sinshaka amahane. Donc ariko wa mukobwa rero, dufate umukobwa w'umunyarwandakazi uteye atyo mu Rwanda nyine bicika, bati ni mwiza, agenda ukavuga ngo dore ikimero, ikibuno tusa. Ariko nkiyageze hano, deja tuvuye yaje nko kwa kubuhungiro, wageze i Buraya, deja muri centre de réfugiés, abantu bakoramo baramubwira bati ugomba ati nta kibazo cy'ubumuga ufite. Urabyumva, bakaba bamwereka nk'igitaro biri kugira ajye gukora chirurgie esthétique tusa. Kubera ko muri société y'inaha les canons ntabwo ari zimwe. Ubwiza bw'umukobwa inaha les canons ni izindi. Ubu ngubu cyane cyane bigezweho ko umuco ugenda wivura. Umukobwa w'inaha mwiza n'ufite amabere manini, cyane ningo niba se niba ari base ngibo simbizi. Noneho munda evidama naho munda hakaba ari ato, ariko ntagire ikibuno, akajya buguru burebure, amaguru maremare cyane, akomeye nyine adafite grace, ibintu nk'ibyo nta matako tusa. Ubu niwe umukobwa mwiza muri les canons de la beauté occidentale. Urabyumva? Donc
biratandukanye. Aha rero haba ngo bwiza bwa mashira, niba umuhungu wa Mibambwe, kuko bavuga ko Lejane bavuga ko yamurongoye kubera ubwiza bwe, ntabwo bavuga ngo ibyo birya bya ko yishe Mashira nyuma amugambane ibyo se autre chose, ariko bavuga ko amubengutse kubera ubwiza bwe. Witwa ubwiza nyine. Niba yari mwiza nuvuga ngo yarujuje ziriya canaux de la beauté zo mu muco wa Gitutsi, ari wo nyine muco wa Kinyarwanda nyine tusa. Niba yarazujuje rero ntabwo yari umutukazi, kuko muri icyo gihe twibutse ko twari muri supremacisme, donc régime supremaciste yandi ivuga ko abatutsi ari abanyabwenge, donc iyo croyance supremaciste ko ari bo bazi ubwenge baremeye gutekereza, ariko ko ari nabo beza. Nuvuga ngo umukobwa w'umutukazi bavugaga nyine umeze ufite nyine morphologie y'abahutukazi yari mubi, solo les canaux zabo niho baramubengutse bakavuga ko ari bwiza bwa Mashira, nuko yafite canaux de la beauté tutsi, yari umututsikazi. Urabyumva? Cyangwa se ari imvange umutsikazi tusa, kuko imvange nazo abenshi bagira morphologie ijya kumera kuko abatutsi b'abagore. Donc rero mite kuvuga ngo Mashira wari umuhutu ukigira agahutu n'iki byose, c'est une vérité historique nkeka ko ari mite kubeshya. Nabyumva. Ubwo c'est la vérité, muri za vérité historique. Vérité y'ubu ngubu rero nabyo ni ibintu byo kubeshya. Ibi ngibi birirwa mu Rwanda bavuga ngo ndi umunyarwanda, ngo amoko ngo ntayabaho. Ibyo tuzi ko la vérité sociologique yabyo nuko abahutu n'abatutsi babaho n'abatwa, kuko iyo batabaho ntabwo bavuga ko habayeho jenoside y'abatutsi, kandi iyo bajyaga kwica nta kindi bakoraga, donc barebaga morphologie yawe bakavuga ko ufite morphologie y'intutsi bakakwica. Byumva, nta kindi barebaga. Ibya carte d'identité byahise ntabwo byatinze bese biba byo kureba muri za carte d'identité. Donc uvuga ngo uyu musomesha asuzugura nyine avuga ngo ni icyuka by'imibiri y'abantu ko basa, ngo ntabwo ari byo ubwoko bwa ni ibintu, c'est une réalité sociologique majeure. Urabyumva? Abahutu iyo bicwaga muri za Byumba iki byose n'ahandi hose kibeho punguza yo kugabanya abahutu, iyo barebaga nyine ko basa, kuko Kadogo wakuriye Ngagara yinywera Kamogi n'iki byose ntabwo ari umuntu wagiye kwiga ibindi bintu byindi awazi uko umututsi asa n'uko umuhutu asa. Ashobora kwibeshya ariko nyine muri rusange azi uko asa. Donc ni ibintu important, s'il vous plaît. Urabyumva? Ubu ngubu abantu bose bemera n'abo ngabo aba ba François bari muri iki kiganiro, ubabaje umubaje uti se muri u Rwanda ubu ngubu ni ubutegetsi bw'abaki, yahita spontanément bati ni ubutegetsi bw'abatutsi. None se aba bikuye iyo bajya kurokurita ziriya ngabo babajenero n'iki byose babibwirwa n'iki? Nyine n'abatutsi nuko bariho, abahutu bariho, kandi ntabwo bicyanditse muri carte d'identité. Urabyumva? Ibi bintu c'est très important yuko abantu twatangira kwapprocha la vérité y'iki kibazo kugira tubashe kugikemura.
cyane cyane rero icyo nayamvuge gikomeye c'est la vérité des acteurs. Urumva ni naho ruzingiye cyane, kuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi burya ifo no kumenya ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kiri hagati y'abahe batutsi n'abahe bahutu. Kuko nibyo nahoze mvuga ubushize nzanabigarukaho. Ça c'est important, kumenya la vérité sociologique yacu nayo nyine kiri hagati y'abahe bahutu n'abahe batutsi, bibera hehe? Kuko ntabwo bibera mu bahutu abaturage n'abatutsi mu mashuri y'abaturage, no, urabyumva, kiri parmi les élites, kuko nyine nibo biyenteresa kuri politiki, kuko ni ikibazo politiki. Urabyumva? Alors, oro rero ikibazo rero kiri hagati ya les élites. Oro ikibazo nuko muri abo ba elite abajya imbere bakajya muri politiki, abajya muri société civile, doko bagatangira kukivugaho ubu bwabo par rapport icyo kibazo usanga ari abantu b'ikinyoma, cyabya n'ise ikinyoma kigize umuntu kubeshya. Urabyumva? Ntushobora gukemura ikibazo à la base utangiriye ku kinyoma. Ndongera mbigaruka nkuko namuhora mbivuga, par exemple ibintu byo guhindura ubwoko. Urumva, iyo wahindura ubwoko ukita umuhutu utari umuhutu uri umututsi, bo ubu ni ukubeshya, donc uviva mu kinyoma, ubeshya kuri identité ethnique yawe, sibyo? Ariko ce n'est pas grave, ndetse hari igihe bishobora kuba légitime iyo ubikoze kugira ngo ubone uko wicisha ahantu, kugira ngo ubone uko niba icyo gihe abategeka wenda ari abahutu, ukabona kugira ngo uzabone akazi ukagira umututsi, ukigira umuhutu uri umututsi, etc. cyangwa ubona ishuri, ibyo ndumva ari ibintu légitime. Cyangwa wagira abantu barimo batema abatutsi, kwibyimbisha amazuru ukigira umuhutu, c'est légitime, ntawe ikintu kibi kirimo. Cyane cyane ku bwoko c'est une affaire privée, kugeza aho c'est une affaire privée. Ariko iyo uvuze ko ugiye gukora politiki, ukavuga ko ugiye kujya muri société civile, ukavuga ko ugiye kwigira imyoza yo kuganira ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi cy'amoko, kwigira imyoza yo kuganira ku kibazo cy'uturere, gutanga ibitekerezo n'iki byose, ubundi la vérité ikwexija yuko ubanza ukadeclina neza ubwoko bwawe nyakuri. Iyo niyo base ya mbere. Niba wanahinduje kubera ko ibi question personnelle, intime, privée, ariko rero ukaba ugeze kuri etape yo kugira ahangaho uba ugomba gukora coming out, ukavuga uti ubwo ninje muri politike, ubwo ninje muri société civile, cyangwa se ubwo nshinze YouTube nkazajya mvuga ibintu by'abahutu n'abatutsi kenshi, cyangwa mwe muri mwe nawe kukabivuga uti najya mbabwira ko amfete burya sinari umuhutu ndi umututsi, biko se nahinduje ubwoko. Washaka ndetse ugakora nk'iminota 20 yo kuvuga amateka yawe, ko amateka yawe yeteresa abantu a partir de ce moment-là, ko nawe urimo kwiyenteresa ku buzima bw'abantu bwa rubanda. Abyumva? Ikibazo rero twagiye tugira
gikomeye cyane kiruta n'ibya verite historique na bya verite actuelle nuko les acteurs bavuga ariko ijyana kuri iki kibazo baba ari abantu babeshya kuri iki kibazo kuri berekeye ubwabo n'abantu bafite ikintu bikura kitari clair ngiye gufata mu rugero mpere kuri uyu mashini uyu wita mashira ngo nahoze mbivuga hari chance nyinshi cyane yuko uyu mashira uyu historique bavuga atari umutu d'ailleurs n'uyu nguyu morphologiquement umurebye iyo umurebye ni umututsi wabonye bwa butoki bwe nyine bututsuriye yagiraga atya ukabona ryajuze ibye yangoto ukuntu ameze n'iki byose ari rya ryongomora rya gitutsi tusara mujya muryumva uriya ntabwo ari umutatuka ariko yipresenta nk'umuhutu ndetse umuhutu ngo wadiri yariza akanavuga ko ahamagarira abahutu ngo kwishyira hamwe ngo kubera ko ibindi byose byo kwiyunga n'abatutsi byananiranye ngo noneho ngo bakarwana n'abatutsi ngo bakareba imbwa n'umugabo ngo utsinze ngo agaca akazi undi ngo bikaba clair niko niyo muri kiganiro rero njye bisubiramo ahamagara abahutu donc rero nk'uyu nguyu yumva ko niba deja donc abeshya deja sur solidarité c'est normal yuko n'ibindi azakuvuga azashyushya abantu akabeshya akarimangajya noneho agapervertisa le débat sur la question urumva kuko il n'est pas dans la vérité nk'aho igihe Hitler yagejeje abadage Hitler yirirwa avuga ngo abayahudi nuko babara nyuma kandi ari umuntu wari ufite za origine za kiyahudi abyumva Hitler akavuga ngo ubwoko ngo bugomba kubaho ngo abandi bose bagashira ngo ni bwa bwoko ngo la race aryenne akavuga n'ukuntu ngo busara ngo n'abantu bafite amaso y'ubururu ngo bafite imisatsi ya blond barebare n'utoko kandi we muri ukuntu yasaga bene aba bantu ni dangereux badafite la vérité batari dans la vérité ntabwo ubundi bagombye kwiyangaja bagombye kuguma wenda bakabeshya ku moko yabo cyangwa bakajya batari ko muri sphère privée iyo biyangaje bahita ba dangereux ntabwo abantu kabashobora guperimeta kwavansa le débat ku kibazo ngo tumenye iyo tugana nabyumva kuko ureba nk'uyu par exemple l'incohérence afite kubera ko justement ari umuntu nyine utari voilà yavuze ngo abahutu n'abatutsi nyine ngo imbwa n'umugabo ngo barwane ariko muri icyo kiganiro cyangwa ndetse muri iyo nteruro akavuga ko mu nteruro imwe akavuga ko yazengurutse u Rwanda rwose ngo akora recherche ku bahutu n'abatutsi n'iki ku mico y'abanyarwanda ngo agera mu Ruhengeri asanga abantu baho batandukanye nabi w'Igitarama umuco atari umwe ngo bamwe babyina ikinimba Igitarama abahutu atuka ngo babyina kudiha bisanzwe abandi ari ikinimba akavuga ko iyo umuco nyine ari ikintu cy'importa gitandukanye abantu none akavuga ko abatwa babyina inka bakanavuga intuza gitwatwa akavuga ko iwabo Igitarama abahutu bavuga igihutu kuko nawe ngo nicyo avuga muri Ruhengeri abahutu bakavuga ikirera kuko naho bahuriye no ku muco dusa none akavuga ko abatutsi bo ngo babyina byandi umuco wabo ibyo kubyina ushaka nk'ibyinka kwigana amahembe y'inka tusa
bo bakavuga ngo abatutsi ngo baba bakavuga ikinyarwanda. None se niba abahutu bo mu Ruhengeri n'abahutu b'Igitarama batandukanye ku muco, ku rurimi, ku bintu byose, aravuga ko bakwiyunga ngo barwane n'abatutsi, bakwiyunga sur base de quoi? Kandi nta kintu kibahuza. Bakwiyunga se kubera ko bafite morphologie imeze kimwe? Mbese morphologie bafite imeze kimwe, abaruba bo ntibayifite. Mbese bivuga ko abaruba ari kimwe n'abahutu? Donc, il y a un souci. Arabyumva. Hari ikibazo. Uriya witwa nuza uvuga ngo nawe yipresenta nk'umuhutu. Uyu François Munyabagisha njya mumva ibiganiro avuga iby'abahutu n'abatutsi ntibibaho nk'amoko, akavuga ngo igihugu ni icyuga tusa, ariko akavuga ko ari umuhutu kandi bigaragara ko ari umututsi cyangwa ari umuntu w'imvange cyane, atuka si umuhutu. Ntushobora ntanavuga ati ndi umututsi niwe wewe Claire. Donc la vérité, sa vérité en tant qu'acteur kuri icyo kibazo ntiri Claire, ni ukubeshya. Il n'est pas, ntabwo ari dans la vérité. Ubwo se umuntu utari dans la vérité déjà we par rapport y'ubwoko yaba dans la vérité, yavuga ibintu by'ukuri gute kuri problématique générale y'ubwoko, déjà we abeshya kubwe. Donc ça ntabwo bishoboka. Anga ni ikibazo. Urabyumva? Uriya nawe nuza François Musomesha, aho icyo yavuze yari yavuze ko atari umuhutu, nta umutwa ngo ntabe n'umututsi. Nikize cyokora ubanza wajya avuga ko ari umututsi yasimbize sinibuka. Donc urumva c'est pas clair. Ariko akavuga ko ari engagé mu bintu byo guhuza abahutu n'abatutsi n'abatwa n'iki. Niba uri imvange y'abo bantu bivuge we Claire, ubisobanuye neza, noneho wiyangaje icyo gihe rwose abantu bari hareze bakamenya de quoi on parle, bakamenya uwo babivuga n'uwo ari we, ibyo tuvuga ni iki, ubivuga ninde. Urabyumva? Niko bigenda muri politike. Kandi n'ingibi mu Rwanda, ntabwo ari mu Rwanda gusa, ku isi hose vraiment nta namwe umunyapolitike cyangwa umuntu wese angaje muri société civile de manière hakuriye ashobora kuba ari aho abantu batazi by'ubwoko bwe, by'ahaturuka, ntabwo nta namwe baba ku isi baba babizi, kandi biba bidasobanutse neza, bakamubaza ibibazo akabiklarifiya. Yowe atifata initiative we ku giti cye ngo ajye dans la vérité. Urabyumva? Nuko ko za société zavase. Mbo rero njye mbabwire ko ni kibazo la vérité, ikibazo cy'u Rwanda ku mugihagaze cy'amoko n'uturere n'ukuntu njye mbona kigomba gukemurwa mu magambo make. Ariko najya mbaza mvuga witwa Sebahire nawe ibyo yavuze. Sebahire nyine uriya muhutu, uriya muhutu wariwe kiganiro, bigaragara ko ari umuhutu, kandi nawe avuga ko ari umuhutu. Uriya muhutu Sebahire, ariko sinzi niba Sebahire, mumbare niba nibeshye ku izina ko ubanza ariko yitwa Tuna. Sebahire
buriya wayobora cya kiganiro ku itariki 12 kwa yaravuze ubwo nyine yunga mu rya ba François bombi na Rukokoma nyine avuga ngo amoko koko ngo ya bya morphologie ngo nukubeshya ngo ko abantu basanga nukubeshya ngo afete atanga urugero ngo nukubera imibereho burya abantu babayeho ngo atanga urugero rw'umwana ngo uyu muntu avuga ko umwana we ati urabona ndi umuhutu atari umwana wanjye ati asa na cyomoro wa muhungu wa Kagame asa na cyomoro bya mu burebure byaba mu misaya iki byose ati ndetse n'amazuru ati barasa ati kubera ati yuko ngo yanyuye amata ngo akarya neza ngo akamisiga amavuta meza ubu ndakoresha terme yavuze ngo nicyo ngo nta kindi urabyumva ubu nyine ngo abato n'abatutsi burya mu kibatandukanya ngo nukwerenga imirire n'ukunaniza tubasha kuvuga ko buriya kuba rw'ubusisi yarasaga kwa kundi cyangwa Rudahigwa na bazivamo agasa kuriya nuko uburyo babarya banywa tusa n'amavuta bisiga c'est quand même extraordinaire ibintu kandi abo ngabo navuze ngo n'abantu b'ibikonyozi bavugira muri cya kiganiro nk'uyu ni umwintellectuel de haut niveau bisebahiri hereye use namubaza niko ntari mahari ubu ngiye kumuhugera njye nigeze kujya muri Zimbabwe muri 1992 nanjye muri colloque panafricain yahabereye kuri université de Harare était ubwo bicyo gihe Zimbabwe ari kiri prospère bya crise bya bitaraza Zimbabwe ndibuka nagize umujyi harengera ubwoba cyane hari umujyi umeze ujya kumbe nka Londres kubera Zimbabwe muziko yahoze yari colonie de peuplement harimo abazungu babana n'abirabura baradevelope cyane abazungu noneho Zimbabwe buryo uziko bayitaga le grenier de l'Afrique igihugu cyera cyane bororaga abazungu borora inka nyinshi cyane biteye ubwoba ubwo aho kuri université yariho 40,000 étudiants abanyeshuri barenze 40,000 yari iteye ubwoba université de Harare n'amaze iminsi 10 noneho Harare urumva Zimbabwe yari ifite inelite y'abirabura ya kera kuko bo nyine colonisation yari peuplement ntabwo bakolonije nk'ahandi abazungu banadevelopaga inelite y'abirabura rwose cyane ijya bakajya kubaho nkabo none no muri Kenya burya byabayeho aho gakeya ku buryo muri Zimbabwe nk'abantu nyinshi twari kumwe aho ngaho kuri université babaga ari elite donc babaga ababyeyi babo ubwabo barize za université n'abasekuru ya université na nyirakuru etc akakubwira nko kujya ku sekuru cyagagaye avuga ati twaraganiraga ko ati yari docteur yari ati sogoko yari docteur nyogokuruza yari engineer ibintu nk'ibyo barize mu Bwongereza tusa nuba ngo bana twabaga turi ku université babaga donc baranyuye amata barishyize mu mavuta bavuga barariye neza na se ariko yarameze na sekuru ko yameze na sekuruza na nyiratuza ariko abo Bazimbabwe hose ku university bari babantu nyine basa n'abahutu nyine bangaba typique nta numwe niyo mbona tutsuye urabyumva ndakukira bisi kameme kuko kandi ndeva ko Zimbabwe ariko muri Congo murabizi Cameroon hanoze muri Zagana yani huko nyine ubuze ku kibaye abantu baba badatutsuye kandi barya neza c'est vraiment triste quoi ou c'est à contrario fata à contrario urwo rugero rwa Sebahire niba ibyo byo kurya neza no kugira ari byo bituma umuntu ahindura morphologie agatutsura
ubwo ni ukuvuga ngo noneho a contrario abatutsi kuko barahari cyangwa abasomaliya cyangwa buzira peuple nyine zitutuye kuriya badakize b'inkomba nshyushyu batariye neza, batabonye amavuta yo kwisiga, batanyoye amata, ndetse bavuga no ku babyeyi batabibonye n'abazukuru etc. bagombye nuko babona n'abasigaye basa n'ababantu nabo basigaye ko bagombye ko bahutuye. C'est incroyable. Urumva nk'ibyo bintu radiyo Urumuri directeur wayo niyo teori akayiserva abantu. Umwana w'abajene ba mu Rwanda aziko mu Rwanda block out ntago abantu bakimenya ibyo aribyo bose bigira ku Rumuri, bigira kuri chaîne Kabeho Kanyarwanda, bigira kwitauka kameme grave kubaserva bene ayo masalade pourri aboze ntago ni bibi cyane ibyo. Ntago ari ngombwa gukora ibyo ngibyo, si ngombwa ku gihe cyose guhora abantu bavuga ko amoko atabaho mu Rwanda. Niba uwo mwana wa Sebahira asa na Cyomoro birashoboka, umwana we si buriya ni ukuvuga ko umugore wa Sebahire ari umututsikazi cyangwa se ari umuhutsikazi. Cyangwa niba umugore we ari umutukazi tipike usa na Sebahire, bakaba bajya uwo mwana usa na Cyomoro, ngo ibyo ngiye ntabwo nabyivangamo. Urabyumva nabyo nakwivangamo kwa puterme kuyandangize nayo mbabwire ngewe muri make ukuntu mbona, kuko nyine bose bavuga ko icyo bagamije kugira ngo abantu bazabane neza. Njye mbona nuko bazamijwe nyine la politique ya sociologie plus géographie, kugira tuzakemura ikibazo cy'abahutu n'abatutsi tugomba gufata réalité sociologique yacyo. None izo réalité sociologique tukazemera uko zimeze, twarangiza tukaziporta muri espace politique. Urabyumva? La réalité sociologique y'u Rwanda sinzi niba kano ntabwo nzi kudesina ndumva bizwi mukareba hano ko hari te amona te hari umututsi type tutsi tuvuge rw'ubusisi kwa hano dufate rw'ubusisi wenda niwari gutuhagarika Kagame kuko ni ngo yari na se wabo rw'ubusisi muri ko yasaka baze kunshyiraho amafoto yabo rw'ubusisi na Kagame. Noneho hano hirya amona handitse hash tuhagarike bazivamo wenda ntuzana uyu muntu w'icyangugu usakuza cyane aryitwa bampura iki voilà bazivamo n'abamura cyanga. Dufate ko donc ahari baba umututsi typique, morphologie typique y'umututsi yende abazungu bapimye, iyi ni morphologie typique y'umuhutu. Ariko kubera la réalité historique y'u Rwanda ko byaje kumva abantu ukuntu u Rwanda la configuration sociologique y'Abanyarwanda ko batuye, ko babayeho mu misozi, ko babigize barivanze ku buryo hagati y'aba n'aba sosiyete nyarwanda uko iteye harimo ikintu bita continuum. Hari continuum hagati ya rw'ubusisi n'abazivamo, ndavuga continuum morphologique kubera kwivanga. Donc abahutsi ngiye byitabatsi muzagitwa mushaka, donc wera hari morphologie zose zishoboka zituruka ku mvangiza z'abangaba. Uhereye ku Ingabire Victoire kuri Urasa, ukareba Sylvestre uko asa, ukareba Rukosi kuko nawe n'umutsi yubeshya, uko asa Rukokoma, ukareba Ntuza Padiri Nahimana umutsi yubeshya, ukareba
nuza bandagije imana tusabwo ndavuga les acteurs abantu bazi mushobora no kubona n'abandi donc hari continuum gutya iyo nigize la réalité sociologique y'u Rwanda ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi n'abatwa ikibazo rero dufite nuko la réalité sociologique y'abatutsi iri muri espace politique kuva kera ku Rwanda rwaho la réalité sociologique hutu iri muri espace politique ariko iyi continuum hano kiye nayo iri réalité sociologique majeure mu Rwanda cyane cyane harebera nyine parmi les élites iri iba occultée kubera ikinyoma bakavuga ngo ngo n'abahutu ngo kuse n'umutu ngo n'umututsi ngo kuse n'umututsi byanyina ngo nsafu babeshya umutu aroga umututsi kaze bakaba ko ntacyo bivuze kubwo iyo famille ngo ari abahutu bintu ko nyi uwo mugore nta influence afitemo famille muvuga nta influence izagira habi bakabeshya hano bakabeshya urabyumva bakabeshya alors qu'en fait izi leta zose ziramutse zemeye uko ziri cyane cyane les acteurs politiques bakwipositiona gutyo nk'abarangandagije imana ndabikunda cyane kandi mwabonye ko bigira akamaro kuri ndagije imana yipositione kavuga ati genda umuhutsi uracyumva ndi muri politique nk'umuhutsi hari ibintu bya clarifier cyane sur l'action politique ya ndagije imana ariko niba par exemple ufate nk'urugero nka Birara Jean Bertrand umututsi w'umunyiginya nyine kubera ko afite amazuru ajya kugira akabeshya ngo akigira umuhutu noneho barangiza bakora revolution y'abahutu bagahita mugira gouverneur wa Banque Nationale kuko gouverneur wa Banque Nationale nta munyapolitique umuruta ko niwe qui fait la politique monétaire y'igihugu bakamugira ari umuhutu yitwa umuhutu hari ikintu kiba kipfuye kubera ko politique azakora wayikora nyine ari umututsi wahinduje wita umuhutu ariko akafata ibifaranga akabiha kaje Goka Valence akaba millionnaire en dollars bagakora politique yo kugarura karinga ya ngo gere prolonger ba inkotanyi zikaza birarataka kababaye inkotanyi ako mwimagine nyine za dega biba byarakoze aho ngaho sur tout le parcours y'uwo Birara kabyumva mbona ubwo nditanga example ariko ndumva nayo hari n'izindi mbona baryi mbona baryi donc umututsi mugesera w'umuzirankende batiye ati ndinga ndi muciga shandi ga utuconshoma tusa noneho akakora kariyeri nk'umuhutu muri leta mutu kuko barakoze kariyeri ntabwo ari ikibazo k'umututsi n'umunyarwanda ashobora gukora kariyeri muziragende tusa ariko niba akoze yitwa umuhutu noneho bakamunoma par exemple agategeka la politique abari ujera la politique yo gutanga akazi mu Rwanda imyaka 20 ingahe isere ntuza yita umuhutu nyine biraho kuko yabyaye Imana mu batisimu nyine ari bo kazi uko mu ndani tusa muri leta umuhutu tusa ntabwo burya ntabwo komba batari dans la vérité identitaire kandi ari umuntu un acteur majeur mu gihugu kigendera ku bintu by'amoko ubwo ahita fosa la vérité politique urabyumva niho n'abandi
n'abandi benshi nabo situvuge ari dufate nk'ubu dufata urugero ishyaka rya FDI bavuga ko ishyaka ry'abahutu ndumva narabigarutse ariko nk'umuperezida waryo witwa harimo n'abandi batutsi bendeje bwoko shatse nabavuga nyine ariko reka dufate perezida waryo ubu ngubu wasimbuye Ingabire witwa Bahunga n'umututsi nyine wari Buganza no uwo muri za famille zikomeye z'abatutsi bazwi hariya iwabo hariya kuri Muhazi ariko uwo ayobora ishyaka ryitwa iry'abahutu rya FDI kandi akaniyobora yitwa n'umuhutu yitwa umuhutu none se duwe nta navaze konda muzi na famille yose n'umututsi kwa donc nk'uyu ubu dufate ko Kagame avuze ati la France kuyagarutse kavuga ko ba France akumino y'imishikirano tusaba ka bati Kagame ishyaka tubona wa negociateur y'ishyaka ry'abahutu ryitwa FDI komsa tukaba tuzi ko ubutegetsi mukoze gouvernement de transition y'abahutu n'abatutsi nyine ko wowe ibyawe n'abatutsi nyine FPR tusa none akanegocia n'abahunga umuperezida bakagira umwe agahitaba perezida undi agahitaba perezida wa Sena cyangwa premier ministre ariko abahunga abakiri umututsi kuko nubwo yahinduje ko wabakiri umututsi son expérience de vie ubuzima bwe ni umututsi kwa nazo ubyo ngibyo mwumva bigize gute la vérité des acteurs ntabwo ingimba bivuga kugira ngo wenda niba se bahunga ntabwo tuzanye cyase ntabwo tuzanye komutera ariko ndamukunda n'umwana mwiza nifura ntashyushye bya gahutu ariko ni umututsi kwa kandi ntabwo yigeze yasuma ko ari umututsi ahubwo avuga ko ari umuhutu akayobora ishyaka nyine ryitwa nabi ry'abahutu yuzuyemo n'abandi batutsi nkawe bahinduje n'abandi b'abatutsi bitaba abatutsi abahutu voilà la vérité des acteurs mais ni kibazo urabyumva ibi rero ngenda ndavuga nti donc yabiza extrême ariko mvuze extrême ntabwo ari terme péjoratif ndavuga nyine abahutu n'abatutsi bari donc typique non akaba ni continuum ce sont des réalités sociologiques normales ariko rero zagombye kuba reconnu uko zimeze sur le plan sociétal non uko zimeze zikaba portées dans l'espace politique uko zimeze les acteurs baka représenta izo communauté izo réalité ariko nabo bari dans leur vérité identitaire urabyumva biriya by'uturere nabyo c'est la même chose uturere birya byo kuvuga ngo abakiga n'abanyagihugu burya nabyo muzi ko ari ni faux donc nta vérité nayo ihari mu biriya byo kuvuga uturere nduga se niki siko bavuga ko nduga ngo ni u Rwanda rwose uvanyemo Ruhengeri nabyumva na Gisenyi ngo bizoka baho n'urukiga nase Ruhengeri nabyo Gisenyi n'urukiga byo nabyo ni faux ibyo nabyo bikongera bigasubirwamo bagasirconscriva za terroir donc géographique ziri relevante zi représente des réalités géographiques zifatika bikigwa neza tukadefinisa terroir ni iki par exemple niba ngiye kuvuga ko terroir yanjye ari Ubuganza mera hariya ntuke wacu igituza noneho nkareba ngenda nkareba icyo nita terroir yanjye n'ahandi ngenda numva ndi aleze abantu baho numva tuvuga rumwe imisozi ijya gusa n'iyiwacu ibintu byose bijya kumwe numva ndi aleze
noneho nkagera ahandi ntangira kumva ndi un peu mal à l'aise kubera ko mbona abantu batangiye kuvuga ngo ikirera cyangwa ngo mbwene wenda iwacu tutavuga, nkabona abantu batangiye, nkabona imisozi itangiye kutamera nk'iwacu, nkabona rero hatangiye gukonja kandi iwacu bashyuha, nkabona simbizi ko meze icyo gihugu mba natangiye kwinjira muri terroir itari yanjye. Mais oui, nuko ko terroir bazidefinisa ntabwo ugira gutyo ngo nduga ngo bicyuka, urabyumva? Ibyo byose tukabidefinisa neza nk'abantu b'abagabo, twamara kubyemera ko biriho, ko ari des réalités sociologiques, noneho tukabiporta muri espace politique. Icyo gihe ikibazo cy'amoko y'abahutu n'abatutsi gihita kizima, na bya supremacisme bihita bizima. Ariko nituguma dans le mensonge byo kurimanganya no kuyawute, évidemment tuzahora twizenguruka. Izenguruka ryacu ubundi ntabwo ari ribiko ni siporo, ariko ikintu uko riragira twizengurukijeho ibintu bya kandoyi n'imigozi. Voilà quoi. Allez, reka mbashimire nanone naho utaha.